Dufite imana e dufite imana abari kurira no kuri bwihanagure dufite imana e no kuri ba televiziyo sekunde yaba waje ufite umujinya bazati bini biki mbonye se bini biki mbonye muri telefone yawe kike kuse ndi kurota ndi muzima nago mbese nimba ndi muzima. Haba iki se kandi? Habwo nari nziko ibintu ushobora kubinkora. Meze gute se kandi? Nakubonye. Iyo urumva nyine mugore mwiza nagiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugo mwiza ndagukunda nzamurera. Kutambwiye ko ufite nundi? Mwana wa icyo ndagira ngo mubwire igice se kandi mama uretse kwimara kubona nawe mwana wa ndagira ngo nkwereke iyi foto iyi foto uyu mugabo niwe waneye inda yawe uyu mugabo ntawe papa wawe siwambwiye ko papa yapfuye mama ibi ni imico uri muri mwana nari naranze kuko kukubwira byinshi wabonye mfite imbaraga zirero wa mbere wari usiko ntazabona neza rero wa kabiri cyose bikuye kandi bikuyeho akabagabo b'iyi minsi mwabaye mutengakira soma SMS soma rwose mugabo mwiza ntago ari byiza kurakara rwose soma soma mwire ni kariyo bana papa watashye kari noneho amakuru bakobwa banje ni meza bwiza neza bitse neza neza Mafia de genzeneza. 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 Mafia de ariko nakoraga akazi ko mu rugo iwabo nkora akazi ko mu rugo iwabo dukundana dupanga kuzabana dufite urukundo nyarukundo katuyambuye kandi mugende nabanga kananiwe mu ntere n'amazi ngahubwira rero mbwira ukuntu wagiye hanze ukiga kwiga ukabona ntibihagije ukanatera inda ukabyara rwose ukazana umwana nkamurera ukaba waranabyaye n'ahandi tuza ngo usobanurire ariko ujye ugabanya kuzana umujinya mwinshi tuze ngo usobanure ariko njye mfite umujinya mesaje iravuga ngo nakubereye umugore mubi mva mugore mwiza mesaje iravuga ngo hashize imyaka 25 imyaka 25 uteye inda ubyaye nta kibazo ugaceceka ntuvuga reka reka kaba tuza ngo usobanurire nk'uko ubibonye iby'iyi mesaje hashize imyaka 25 iwacu hakoraga umukobwa bitaga Mariya Mariya tuza gukundana tumaze gukundana ibyo bakundana urabizi muterinda wowe ukundana n'umukozi ubakubira amasafuri akabakoropera guterinda si byo uterinda umukozi wo mu rugo uterinda ariko si umukozi we si umuntu ni umuntu ubu n'ejo ninza n'umukozi uzaterinda ngo umukozi ni umuntu mbese we uterinda pe nta kibazo aho tega amatwi ngo usobanurire nyine umukobwa umaze kumuterinda ntabwo nigeze mbimenya ariko mama we amaze kubimenya yahise amwirukana nanjye ahita anyohereza hanze ubu ni bw'amakuru nanjye uvuga ngo wararongwe ntiwamenya ko wateye inda siko bimeze umuntu muzima ufite ubwenge butekereza nyine agakunda akayoborwa ko yateye inda usobanurira se usobanurira nyine none ubu ngubu nibwo menya amakuru y'uko umwana hari kandi umwana ugomba kumurera n'undi ko nakubwiye se ko bwiza hari tugikundana nina niyo kubimbwisha hari ikintu mbonye ikintu mbonye ni uko ufite umushinga nyine wo gutenda n'uko byara tu sibyo shirin
banyumvise ukatuza ngagusobanurira uko ubonye iri SMS bese ko nafashe bwiza nkamurira nkaho namugiriye kugise ntamubyara ariko ibyo kunyitura n'ubwo kubyara to bana hanze ntunambire nundo zamurera nk'uwawe oh ntiwumva se reka mureka ko nzamurera nk'uwanjye sibyo nze ndukora oye kinyonde Sister, un pas. Vite. Nu vreau să nu Se nu cuvera mama, cum azi mi-ai simanat ufitanii bivazo? Pisa nabiu are cum amanat bivazo e dufitanii. Cum are cine jie cureva? Na cu arumul nu jie cureva. Nu jie cureva? Eh, arumul nu jie cureva. Când e nabiu ziu cu afitele jeshmuzi ma buga acu, ni mara cum o vana zava bugir. Sibiu? Tandi la vodu gusani ciu cuvenu cumgir. Oia, zava bugir na bivazo. Hau gose ufite cie bivazo? Eh, raptop a intenzia gis bivazo na grimi na cor. Când abiezi cirabo când e vuria e onjara iuci. Mii ne cirabo. Nikirabo nyine. Niho rero. Ndagiye. Ningaruka. Ndagwa ya indi yange gukoresha. Uraza kare se? Eh ndaza kare. Panize kuza kare uko mfite project ku shuri badone narakora kandi ndayikora uko mfite machine. Ndaje ndayikora kandi ndabikemura. Sibyo mukobwa wanje. Sawa turi kumwe. Mana kuko wanabaye uyu mujyi wa Kigali najemo kuko wa mana we nahushe mu banya Kigali no kubameze na no kubaza umuntu icyo yabaye cyangwa bamurangiye Kigali none ibintu byanjye hari umuntu wabinyatse w'umushuro atwara igikapu nari mfite na kimwe na kimwe nasigaranye kandi n'ahanago mazi kwiriyeho sinzi barakwibye barakuvunye kandi uri hano
biragenda bite nta numero zufite ubu nende mu vatire ndanashaka nakora akazi akazi ko mu rugo kugeza ugakoraho sakazi ko mu rugo ako nyine mu rugo narakoraga ndabizi nawe wagiye kumushyira mutuga kuko papa ntabwo ari yambwira nabikuriye urumva computer ngira bizina yiriye mu make eh aho burangiye n'ese sitwa najye nje kubivuga ngomba kubivuga najye nje kubivuga ko yiriye ndakumenyereye umunwa wese n'ubwo gusa mu mezi umva ndakoze umuntu wawe ni kaga kugura no bwenge ni bisanzwe urabiye ko nahiriye mu make umuntu w'inkumu kwifata kwavuga amagambo nkayo ubu se kwifura ukoresha okay nabyo wabishegeye ushaka kujya kubivuga kwifura ukoresha iki nyeze ndakumenyereye bwi ari ku munsi umwe nzaguhisomo sito plan zaguhisomo we ubyo nzamusomo wowe wowe ako ntabwo wireba koko ahubwo se wowe uribona ubu bona wananyigerezaho eh ariko ubundi bwiri kuri ugira umutima cyangwa n'icyumbano baguteretse eh nibe nange n'umutima kowe ntabwo nkugira niba barabusize kwa muganga nawe uri mu kimoteri ugende ushaka ubutora ubukoresha kuko mba mbona ukoresha igice cyo hasi gusa kano mwindi bagukuye nzabariza neza ko bashobora kuba baragutoragwe mbona tutanasa kera nta mbona tutagutara amagambo nawe nange nabo nibaze impamvu kano udafite ubwoko rega wa cheze wa nzashaka kuza ko nuko ye arari mama mwaba mwaba umwana nzanye ngajya dufasha imirimo mike ya hano agari umukozi nzanye ngajya bafurira nikize mujye mwifurira nuko dufasha turimo duke hano mu rugo ese nimba tuzanye dufurira undi yawe nta mago kugira aku mama wundi abantu baho mwese mundi muransira nese mba rero ngiye gukora imirimo ngomba no ndese cyo kukumiza nta kwacira bimwana ngomba kuba muri muri bwebwe mu rusaku rwa barenze hano ndabizi wundi papa niwe wenyine ukunda ndabazi mwese ngo kurwa nande fata bya mwana na ugira umwere icyumba cy'abashitsi ugomba kuruhukira na rusaku rwa nyirwa rwa barenze ese wamufashije mwana yange wavuga mufata ko ne gucumbagira